Well, reka twongere tubasuhuze, tubaye ikaze mu bikorwa by'umuryango Run Work Develop. Turi kuwa kane, tariki 26, ukwezi ni ukwa gatandatu, umwaka wa 2025. Turi mu karere ka Rwamagana mu imurikabikorwa ry'abafatanyabikorwa b'aka karere, ibizwi nka Open Day. Turi kumwe na Mukandayisenga Delphine, uhagarariye umuryango Run Work Develop, ufite ibikorwa bitandukanye ukorera muri aka karere ka Rwamagana. Aratangira atubwira byinshi bitandukanye kuri iri murikabikorwa. Delphine, turakwakiriye kuri RWD News Update. Urakoze cyane, Mutijima Irene. Nk'uko bivuze, hano ni mu gikorwa cya Open Day gihuza abafatanyabikorwa b'akarere ka Rwamagana mu bice bigiye bitandukanye. Ariko abo bafatanyabikorwa tukaba dukorera hano mu karere ka Rwamagana. Run Work Develop akaba ari umwe mu muryango utegamiye kuri leta ukorera muri ako karere ka Rwamagana. Iri murikabikorwa Run Work Develop yitabiriye bivuze iki kuri yo? Ese ni ibiki by'umwihariko biri kugaragazwa byagezweho n'uyu muryango Run Work Develop? Urakoze cyane, Irene. Aya ni amahirwe akomeye tugirirwa n'icyizere tugirirwa n'akarere ka Rwamagana. Aba ari umwanya mwiza wo kugaragaza ibyo dukora nka Run Work Develop ndetse n'iterambere muri rusange ry'akarere ka Rwamagana nk'umwe mu bafatanyabikorwa. Dufite rero ibyo dukora byinshi bigiye bitandukanye, harimo gahunda ya Masenge Mba Hafi, harimo gahunda y'Ijisho ry'Urungano dufatanya n'urubyiruko mu mirenge 14 igize akarere ka Rwamagana. Ibyo byose tubikora turimo kwita ku rubyiruko ndetse n'ubuzima bw'urubyiruko, twirinda inda zitateganijwe ndetse no gukumira ubwandu bushya bwa virusi itera SIDA, bityo tukagira urubyiruko rufite imbaraga kandi rufite ejo hazaza heza biciye mu muryango wa Run Work Develop. Urakoze, Irene. Urakoze cyane, Delphine. Ngira ngo musobanukiwe ndetse munumva byinshi kuri iki gikorwa. Ngira ngo turaza kugenda tubaha byinshi bitandukanye bigikurikira. Icyo nababwira ni uko abayobozi batandukanye bagiye bahagera, ndetse n'umuyobozi mukuru wa Run Work Develop, Bwana Mwiseneza Jean Claude, akaba yamaze kuba yagera ahangaha. Hari byinshi byitezwe biza kuba bihaganirirwa, turaza kubibagezaho gatanu kuri gatanu. Tubifuriza gukomeza mugira ibihe byiza. Salam shalom.